nongeye kubasuhuza mwese nkaba ngiye kubagezaho ikindi gice gikurikira kirebana na epargne ariko mbere y'uko nkigeraho nkaba nifuza kubanza gusangira namwe ijambo ry'Imana nk'uko tubimenyereye. Muri make nkaba ngira ngo dutangize isomo riboneka mu gitabo cya Luka, igice cya 16 guhera ku murongo wa 8. Hariya batubwira ibintu birebana no kuba manager cyangwa se kuba na umucungamari mwiza. Hariya iriya somo ratubwira ngo ku murongo wa 8, le maître loua l'économe infidèle de ce qu'il avait agi prudemment, car les enfants de ce siècle sont plus prudents à l'égard de leurs semblables que ne le sont les enfants de lumière. Hariya ni ukutubwira ngo abana umutware ashima igisonga kubera yuko ngo cyari cyakoze neza, cyari cyagubyo akazi kare mu bintu birebana no gucunga umutungo cyari cyakoze neza. None nibwo bavugaga ati abana b'isi cyangwa se abana bitwara nabi bakora ibibi usanga ari bo bari prudent, mbega ari bafite ubushishozi ugereranije n'abana b'Imana cyangwa se abantu bizera Imana. Ahangaha mu gihe Yesu yavuga n'amagambo yari amagambo akomeye cyane, avuga ngo abana cyangwa abantu bakora ibyaha ngo bitwara neza, ngo hari ibintu abantu bizera Yesu bagombye kubigiraho. Umurongo wa 10 nibwo avuga ngo celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes, et celui qui est injuste dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Kuvuga ngo umuntu utari umwiringirwa muri bike ntabwo ashobora no kuba umwiringirwa muri byinshi. Umurongo wa 12, et si vous n'avez pas été fidèle dans ce qui est à autrui, qui vous donnera ce qui est à vous? Kuvuga ngo niba mutarabiringirwa mu bitari ibyanyu, ninde uzabaha ibyanyu mwigengaho? Ahangaha binyibutsa abana benshi cyangwa abantu benshi b'abakungu ukuntu bakunda kubigenza. Iyo abana babo benshi barangije nk'amasomo babajyana gukorera mu yandi masosiyete, bamara kumenya gukora bamaze kugira experience, noneho bakabona kubagarura bakaza gukora iwabo. Reka yenda nkurikizeho mu gihe ndi kuvuga ibingibi birebanya na epargne uko zirutana, ariko mbere yuko mvuga epargne ukuntu zirutana ndagira ngo mbanze mbabwira agatekerezo kamwe benshi muri mwebwe muzi cyangwa se mwumvise. Mu gihe cy'ubukoroni nk'uko mubizi, abakoroni batwigishije gutera ikawa, icyayi, batwigisha gutera ibisheke, ariko ntibatwigisha uko bakora icyayi cyangwa se uko bakora ikawa cyangwa uko bakora isukari, kuko ibyo byose kenshi wasangaga babikorera mu bihugu baturutsemo. Ni ukuvuga ngo badukundishije icyayi n'ikawa birimo isukari. Muri make umukoroni yatumye tuguta cyangwa se twumva ku cyayi kirimo isukari turagikunda, ariko se icyo cyayi kirimo isukari tumaze kugikunda byagenze gute? Byaje kugeraho igihe abakoroni bagenda. Mu gihe abakoroni bari bamaze kugenda, tumaze kumenyera icyayi cyangwa se ikawa irimo isukari, ubwo byarabaye ngombwa nyine yuko tutabasha kuyibona. Noneho niba tutabasha kubona icyayi kirimo isukari, tutabasha kubona ikawa irimo isukari, icyo gihe byabaga ngombwa yuko ibyo bintu tubibona tubiguze iwabo aho bafite inganda zibitunganya. Ni ukuvuga ngo noneho rero icyo gihe ibyo byayi batunganiriza iwabo n'iyo makawa batunganiriza iwabo, icyo gihe kugira ngo ubone ifu cyangwa se produit fini wagomba kwitumizayo. Ariko hari ikintu ngira ngo tuzirikane cyane, nuko nkatwe nk'uko benshi mubizi abagiraga nk'amakawa,
iyo isizeni yageraga ikawa zeze twategerezaga yuko Londres ibanza itanga ikiguzi, itanga igiciro izajya igura ku ikawa twejeje, twe tukayeza, ariko tudashobora kuvuga ngo twifuza ko muduhaye, ahubwo Londres niyo yaduteganyiriza ikavuga iti tuzabaha aya ngaya. Nuko ibyo ngibyo bikaba ari ibintu mu by'ukuri mvuga nta n'ubu bikinariho. Kimwe n'uko noneho iyo kawa bo bamaze kuyitegura ntabwo batubazaga ngo se murashaka kuyigura kuri angahe, ahubwo bayitwohererezaga badutegeka n'igiciro tugomba kuyifataho. Ibi bintu ni ibintu bitujyana ku bintu birebana n'amabanki, kuko amabanki nayo akora nk'uko nguko. Amabanki aravuga ati muzane amafaranga yanyu, amafaranga ukajyana bakaguha purusa imwe cyangwa se bakaguha igice cya purusa, barangiza ariko bo baba bagiye gutanga aya mafaranga bakayatanga nko kuri purusa 6, ukabona ko muri make ari bo bunguka, noneho twebwe ntitwunguke. Muri make wowe wajya kureba ugasanga amafaranga yawe nta jambo uyafiteho, kubera yuko uyajyana barakubwira icyo bazakungukira, ugiye kuyashaka n'ubu bakubwira bati tuzaguha igiciro nk'iki ngiki. Noneho akenshi rero iyo ugiye mu mabanki amwe n'amwe, hari igihe wamara kugerayo ugasanga impapuro zanditse ngo niba wifuza amafaranga yawe arenze amayero 1000 uzabanze ubitwandikire, ubitubwire, uduteguze hakiri kare. Ariko ikindi kintu ngira ngo twibagirwa ni uko amafaranga nk'ayo ngayo abitse atagaciro. Benshi cyangwa abafite nosiyo ku bintu bya kontabilite baratubwira ngo amafaranga kashi ngo ni liquide, cyangwa se abari kuri konte baratubwira ngo ni liquide. Ikintu rero kiri liquide ugitwara neza, ugihandaringa neza, ntabwo kuko gishobora no kugucika. Ariko rero nubwo ayo mafaranga ari liquide, hano icyo ngira ngo nagira ngo turebe ukuntu amafaranga yagiye atagaciro kugira ngo umenye uburyo niba ushaka kubitsa umenye mbega, cyangwa ushaka kweparinya umenye ibikurikira ibiri inyuma y'iyo parinya. Urugero, amayero igihumbi mu mwaka w'1980, ayo mayero 1000 ubu ngubu uno munsi turiho mu mwaka wa ntabwo ari no munsi sorry ndibeshye, amayero 1000 mu mwaka w'1980 angana n'amayero 3000 mu mwaka w'2018. Byerekana ko ni ukuvuga ko amafaranga yataye agaciro cyane, ku buryo niba waraguraga ikintu cy'amayero 1000 mu 1980, ubu ngubu yibura ugomba kugenda witwaje 3000. Icyo ngira ngo turebe kuri no diapositive cyangwa ibishaka kubereka ni ukubereka yuko muri rusange buri mwaka amayero cyangwa se amafaranga muri rusange atagaciro hagati ya purusa 2 na purusa 3. Ibi ngibi bikaba ari ibintu ngira ngo tubashe kugerageza gusobanukirwa neza, tumenye yuko kubika amafaranga ni byiza, ariko uko uyabika amafaranga ata agaciro. Amafaranga ata agaciro, noneho wajya kureba ugasanga amafaranga icyo yagombaga kumara ntashobora kukimara. Urundi rugero ngira ngo mfatanye namwe, kanze ndushake urugero nifuza ko turebera hamwe. Kanze gato, hari urugero ngira ngo turebera hamwe ukuntu amafaranga ata agaciro. Noneho kugira ngo murebe mufate tubikore mu mibare ifatika kugira ngo bibashe kuba bisobanutse neza.
reka tukabye tuvuge yuko umuntu afite amayero 1,100 muri rusange. Aba afite ari amafaranga nakuriya ni makeya, yenda sa kenshi umuntu aba afite nk'igihumbi 500 se cyangwa se yenda nta nikiriho. Ni ukuvuga mu mwaka wa mbere ayo mafaranga bakubwira yuko akungukira yenda purusi imwe, uretse ko ari n'igihe iyo purusi imwe itageraho, ubu ngubu bikaba ari nk'igice cya purusi. Muri make 1,100 mu mwaka umwe bizakungukira amafaranga 1,000. Ariko nk'uko twabonye ko amafaranga atagaciro ku mwaka yibura purusi 2 cyangwa kugeza kuri 3. Noneho rero muti byifashe bite? Ni ukuvuga yuko purusi 2 kugeza kuri 3, reka nifatire purusi 2 gusa mvuge ko bitakabije. Ni ukuvuga ko utagaciro amafaranga atagaciro k'amayero 2,000. Noneho wafata aya ngaya wungutse 1,000 ugafata n'angaya y'igihombo 2,000, wajya kureba ugasanga mu mpera z'umwaka mu by'ukuri amafaranga warabishyize muri banki bavuga ko banakungukiye asigaranye agaciro k'ibihumbi 99. Noneho rero kugira ngo aya mafaranga 1,100 niko agenda atagaciro bigenda bigabanuka ku buryo nyuma y'imyaka 40 ya mafaranga abasigaranye agaciro kari mu bihumbi nka 66, ni kuko agenda atagaciro kurutaho. Noneho rero icyo nashaka kuvuga no kuvuga ngo ni gute ushobora noneho gukora epargne nziza. Epargne nziza ushobora yenda se reka tuvuge ko hari nk'ibitangaza umuntu abonye atsinze nka roto se, cyangwa se yenda abonye nk'umurage ndavuga ku bifite w'ibihumbi 100. Ibyo bihumbi 100 akabigura inzu, kandi tuzi yuko inzu buri mwaka yunguka cyangwa se igira agaciro ka purusa 3 ziyongeraho. Ni ukuvuga umwaka wa mbere inzu yaguze ibihumbi 100 irangira umwaka urangira ifite ibihumbi 103. Noneho nyuma y'imyaka 40 ya nzu yaguze ibihumbi 100 usanga igeze mu gaciro k'ibihumbi 326 n'amayero 203. Ahangaha ukabona yuko iyi ngiyi twavuga yuko ariyo epargne nziza, iyi ngiyi yindi sinavuga ko ari nziza cyane, ariko iruta ubusa. Muri make rero ahangaha nicyo ngira ngo nsobanureho. Noneho muti epargne nziza uzibwirwa n'iki? Epargne nziza uzibwirwa nuko ari uko zifata agaciro leta ishaka kuzitakisa. Nk'ubu ngubu ikintu bavuga ngo ni privari cyangwa se iyo ikintu cyongera agaciro, iyo ari nk'inzu, iyo mvuge nka hano mu Bubiligi, iyo ari inzu y'ibihumbi 100, iyo nkukuvuga ko nyuma y'imyaka 5 wareguze ibihumbi 100, ahangaha uramutse wibeshye ukagenda ukayigurisha mbere y'imyaka 5, ni ukuvuga ko ibihumbi 15,927 leta iyagutakisaho. Ariko iyo utegereje ku mwaka wa 2026 bwa birangiye nta taxe ibaho, kubera yuko waraguze muri prive, kereka ari muri societe nibwo bagutakisa. Noneho rero muri make cyo shaka kuvuga no kuvuga ngo ikintu cyose uzi ko gifata agaciro nk'inzu, ubutaka n'ibindi namwe mushobora gushyira kuri commentaire hano munsi. Ibyo byose ni ibintu ushobora gushyiraho amafaranga ukavuga uti ibi nizeye yuko agaciro kaziyongera, nikamara kwiyongera bizamfasha, bizangirira akamaro. Noneho rero ikindi ngira ngo turebere hamwe, ndagira ngo turebere hamwe uburyo inzu ishobora nk'uko n'ejo twabivuzeho, ariko nagira ngo mvuge ukuntu ishobora kugufasha mu gukora epargne, cyane cyane ikagufasha kugira ngo ubashe kugura. Niba ushaka kugura indi ushobora kubikora, utabishaka ubwo nyine ntiwabikora, ariko urugero ni urunguru ngira ngo nerekane. Ni ukuvuga ko ni urugero twakunze gukorera nk'ibihumbi 140, ufashe kredi y'ibihumbi 140 kuri to
ya 1.8 kuko ziraboneka. Noneho icyo gihe mensualité ukazajya wishyura 695. noneho aya ngaya ari ahatukura na amafaranga ya banki uha banki, kuko aya mafaranga nita mensualité mbega wishyura buri kwezi aba arimo ibice bibiri, haba harimo igice cya banki n'igice cyo kugabanya credit wafashe kuri banki. Noneho rero hano icyo nshaka kugira ngo mvugeho, mu by'ukuri buri kwezi haba hari amafaranga ugenda ugabanya kuri aya ngaya 140. Ni ukuvuga ukwezi kwa mbere ntabwo ugabanyaho 695, ahubwo ugabanyaho gusa 485, ariya 210 aba ari inyungu ya banki. Noneho rero niyo mpamvu ujya kureba ugasanga ukwezi kwa mbere uvuga yuko ukoze epargne y'aya ngaya 485. noneho ukwezi kwa kabiri ukongeraho aya ngaya 485 n'ibice 78. ukwezi kwa kabiri ukaba umaze kugira ino epargne. ukwezi kwa gatatu ikaba ibaye aya ngaya. ukwezi kwa gatanu ukaba igeze kwa aya ngaya. ukwezi kwa 12 ni ukuvuga mu mwaka wa mbere ukaba ufite epargne y'ibihumbi 5,868. iyi ngiyi akaba ari epargne uba ugezeho mu mwaka umwe. umwaka wa kabiri icyo gihe uba ufite epargne y'ibihumbi 11,848. umwaka wa gatatu uba ufite epargne y'ibihumbi 17,928. naho ukwezi umwaka wa kane ugeze muri 24,122. umwaka wa gatanu ugeze mu bihumbi 30 birenga. umwaka wa gatandatu 36,800 birenga. umwaka wa karindwi ugeze muri 43,380 arenga. noneho ukwezi kwa munani umwaka wa munani ugeze ku bihumbi 50. umwaka wa cyenda ugeze ku bihumbi 56,821. noneho rero aya mafaranga ndi kuvuga ngo uba weparinije ariyo bita epargne forcée cyangwa se nko kubitsa ku ngufu, aya ni amafaranga ugenda wishyura. noneho uko ugenda uyishyura buri kwezi, buri mwaka, buri myaka ingahe. urugero reka nze ngere hano noneho ku mwaka wa 12 umaze kugera ku bihumbi birenga 77. umwaka wa 13 ibihumbi birenga 85. umwaka wa 14 ibihumbi 92 birenga. umwaka wa 15 ibihumbi 100 birenga. umwaka wa 16 ibihumbi 107,800 arenga. umwaka wa 17 ibihumbi 115 birenga. umwaka wa 18 ibihumbi 123 birenga. umwaka wa 19 ibihumbi 131 birenga. umwaka wa 20 noneho ukaba ufite ibihumbi 140. ni ukuvuga birakugarukiye. noneho rero ahangaha nibyo ngira ngo dutindeho gatoya, ngira ngo dutindeho turebe uko ushobora noneho gukoresha ariya mafaranga agenda kugarukira, ugenda ukoraho epargne forcée. navuga buri kwezi, buri mwaka, cyangwa se igihe cyose wamaze ugenda wishyura credit yawe. icyo urugero ngira ngo mbahe rwiza. urugero hano iyo ugeze umaze kweparnya hariya twita ngo ni epargne forcée, iyo ugeze ku bihumbi 21,250, mbese iriya epargne umaze kuyigeraho ni wayikoresha gute? ni ukuvuga mu gihe cy'imyaka n'igice, mu gihe cy'umwaka 3 n'igice, ariya mafaranga ashobora kugufasha kwishyura amafaranga ya registrement kwa noteri, cyangwa se kwishyura amafaranga ya noteri n'amafaranga ya registrement byose. noneho ntutange ifaranga na rimwe. icyo gihe ni ukuvuga ko uzagura nka apartment y'ibihumbi 125, nta faranga na rimwe risohotse mu mufuka wawe ukoresheje ariya
amafaranga wagiye weparinya ku nzu ya mbere. Icyo gihe rero noneho rero mu myaka ine uba ufite amafaranga arenga ibihumbi 23,800, noneho inzu ushobora kuguramo nta faranga na rimwe usohoye, wiganiriye na banki yawe, ni inzu y'ibihumbi 140. Icyo gihe iyo ubikoze kuriya, ni ukuvuga ko iyo nzu ari inzu ushobora kuvuga uti nzayishyira kuri kode, noneho izajye yiyishyura, noneho nimara kuyishyura uwo muntu uri kuyishyura noneho amfashe gukora epargne yawe ku giti cyawe. Mu myaka 5 uba ugeze ku bihumbi 30 n'amayero 600. Icyo gihe noneho mbega yo yagufasha kugura inzu ingana iki? Ni ukuvuga ibihumbi 180. Noneho rero inzu y'ibihumbi 180 niyo ushobora kuba wagenda ukagura ukayishyira ku isoko. Noneho mu myaka 6 uba umaze kugera mu bihumbi birenga 35. Ibyo bihumbi birenga 35, icyo gihe ushobora kwiguramo inzu ingana iki? Ushobora kwiguramo inzu y'ibihumbi 215. Ushatse kugura irenze, ni ukuvuga yuko ushobora kongeraho. Ariko muri make ibi ngibi ni uburyo bwiza bwo kugira ngo ukore epargne. Numara gukora epargne noneho iturutse ku mazu, inzu ya mbere niyo ishobora gufasha cyane kugira ngo ubashe kubona iya kabiri. Impamvu mvuga ibi ngibi ni ibihe? Hari izindi epargne yenda ntari butindeho, ziriya za epargne pension umuntu agenda yishyura amayero 25, 50 se. Izo ngizo zose bigenda bita agaciro, ibintu bigenda bita agaciro, ukibona mu by'ukuri utarimo kunguka amafaranga yawe mu buryo bukwiye. Muri make rero nk'uko natangiye mbivuga, ushobora gufata amafaranga yawe ukayashyira muri epargne nziza zidata agaciro, ahubwo epargne zifata agaciro. Noneho izo epargne zifata agaciro nizo zonyine zizagufasha kubasha kuzamuka no kubasha kuzamura, guhesha agaciro amafaranga yawe, ko kugira ngo amafaranga yawe uyaragize abandi, numara kuragiza abandi bayakoreshe, nibamara kuyakoresha bunguke, nibarangiza baguhe ubusa cyangwa se baguhe utuntu dukeya. Ibyo ngibyo ntabwo ari ukuvuga yuko kweparnya ari bibi, ariko biruta ubusa, biruta kutabikora, kuko nubwo weparnya amafaranga yawe akagenda ata agaciro, ariko biruta kutabikora. Muri make ibi ni ibyo nifuzaga kugira ngo mbagezeho, mbereke yuko hari uburyo bwo kugira epargne nziza n'uburyo bwo kugira epargne mbi, cyangwa se epargne itari rentable cyane. Reka ndekeraho, nizera yuko ngenda nzongera nkabisobanura birenzeho. Niba hari abafite nk'ikibazo babigizeho, bashobora kubishyira nko muri commentaire, noneho tukazarushaho kujya tugenda tubinoza, kuko ibintu nshobora kubinoza ari uko hari nk'ikibazo kibajijwe. Iyo nta kibazo kibajijwe, ni uko ubwo ngubwo mbega biba byumvikana, cyangwa se biba byagenze neza, cyangwa se muri make bikaba umuntu yavuze ibintu bitumvikana. Iyo bitumvikana rero biba byiza iyo hari nk'ikibazo, kugira ngo umuntu arusheho kugisobanura biruseho. Nuko mbifurije ibihe byiza, mukomeze kubana n'Imana. Buriya naho kuri video yindi izakurikiraho mu gihe muri bino minsi iri imbere. Nuko ibihe byiza, bye bye.